Hanyuma tukiri muri Kongo rugana Aimable yitwa Frank Diongo. Uyu mugabo rero ni umwe mu bagabo uri kubona hano ubwanwa buri mwimvi. Uyu buriya ni Aimable fondateri w'ishyaka rya EDPS. Uriya mugabo papa wa Tshisekedi yari ayoboye witwa Felix, no yitwa Etienne Tshisekedi. Ariwe papa wa Antoine Félix Tshisekedi. Ishyaka rero ngo bari bafite rya EDPS rya mbere. Ngo uyu mugabo akunze kwibasira cyane Tshisekedi, amubwira ko ngo imigabo n'imigambi cyangwa se cyatumaga barwanya ubutegetsi bwa Kinshasa, ngo yageze ku butegetsi arabihindura ibyo baharaniraga mbere akiri kumwe na papa we. Uyu nguyu Frank Diongo ni umufondateri w'iryo shyaka rya EDPS riri ku butegetsi ubu ngubu, ariko akavuga ko mu ndangagaciro bagenderagaho we na papa wa Tshisekedi. Uyu mwana ngo yageze ku butegetsi ahita abakigiye ubugewu asobanya ejo bundi rero yese abakigiye ubugewu yabaye kigiye ubugewu. Ngo mbere niko Frank Diongo avuga, ngo mbere yari ngo mbere na mbere umuturage ku isonga nka bino bya hane wacu. None ubu ngo bavuze ngo basigaye bavuga ko ngo famille ngo avantu ngo ni famille. Famiye y'abayobozi, famiye nyine ngo umuryango w'abayobozi nyine. Ariko kongo niko byahoze. Aha rero ubanza kubaka amashato za Burayi mu Rufaransa rwisha avuga ati si le Rwanda peut soutenir les Congolaises pour chasser le Félix Tshisekedi. Ati je soutiendrai. Ngasobanura mbere uko igifaransa ukidedebuza hano. Ngo niba u Rwanda rushobora kuba rwafasha rwarukura abakongomani ngo nzabashyigikira. Ati Félix Tshisekedi a vendu le minerai du Kivu d'une valeur de 40 millions de dollars américains. Ngo yagurishe amabuye y'agaciro ya miliyoni 40 z'amadolari z'abanyamerika. Navuga ati rero uyu mugabo nuwo guhombya igihugu no kukirindimura. Ati rwose niba u Rwanda koko nk'uko babivuga ngo rushyigikiye abashobora gukuraho Tshisekedi, ati nanjye nzabashyigikira. Urumva bamwinubye burundu Frank Diongo bamwinubye batangiye kumukaraba. Bamukarabye kandi si by'ubu ngubu. Ubundi mbere batangiye kujya basa naho bafite amarido mu maso, ariko abenshi batangiye gusobanukirwa ko nta kintu rwose abamari hari. Anje kubabeshya ngo nimara gutorwa ngo yaravuze ati mundebe ku munwa siko bitangira muri ya ndirimbo. Ati ntabwo mbabeshya n'intorwa, ati ngiwe nzakoranya de chambre abadepite n'abasenateri. Ati meme ndeklare lagere u Rwanda kandi nzabarasigoma ntago ngiye nta nzirirwa njya kuvuga ngo nzinjiramo. Abakongomani rero batazi imvugo za politike bavuze wowe wacu bavuze ibigeregere bati rwose ahubwo wowe wabagekera kose ibigeregere ni iki ndamukondera ntago si ibigeregere shambe na bigeregere uvuze ingoma n'amapendo ni njo bigeregere bigeregere ati wowe njo wowe tukabisa kera kose abagebwa na Tshisekedi. Kandi bibagirwa ko yahoze ari umutaximen mu Bubiligi bari bikaze ko ari generali. Ahari uyu rero nyuma yuko bamutambuye ko yabaga yishakira mu by'ukuri amajwi uburyo bwo kuguma ku butegetsi, batangiye kumwigarika ngira ngo hanigomaho bamubonye bamucura urwapo. Banze ibibazo byavuka ntacyo bamutwaye kuko barinzwe bikomeye. Buriya ari ngombwa abaye yiyaminiya agakwa kundi tujya tubona abandi biyaminiya akaba yagenda n'amaguru nk'ikirometero. Bamenya ko Trump bamukubitaga inshyi mu matwi. Nabonye bateye igikweto ajya ninde ni Bush ninde si Obama muri Amerika abo si Obama. Oya akandi gasaza bazaye Bush Erika Bush. Abo Obama insolite yabubayeho ntabwo ari ibyo kubitwa nta n'umugize mukora ahubwo ni isazi zamwibasiraga aho isazi imuguyeho ataza hivuye ataza hivuye nango byoroshye.